mwaramutseho n'uyu mwese abakurubuga turabaramukije cyane cyane twifuza kubaza ko mukomeye twebwe turaho turakomeye turabagira ngo mutahe muri Yesu Kristo tugiye kubaramutsa mu kiganiro cigwa ugiye kubaramutsa muri intasho yitwa Bideri Andrea ndayiringiye utuye Nyakivare uyu munsi none nyifuje kubaramutsa cyane mbese murakomeye ijambo ry'Imana riravuga ngo icyo mudasaba cyose mucizeye mukacingira Imana mugayishima nzagikora kandi abari mu butayu n'abari mu buhunzi n'abari ahandi ntimukade mutangazwe ko muri impunzi ahubwo mutangazwe nuko dakizwa gusa na Yesu yigeze kuba impunzi Mariya yamumaranye iminsi mu nda mu butayu bwa Sankara ariko Yesu akorera Imana ntacucutuma umuntu adakorera Imana. Sasa urwandiko twabaganirizamo twabaganirira mu gitabo cya Matayo 13 no ku murongo wa mbere haravuga ngo data wa twese uri mu ijuru uwo ni data wa twese si data wenyine si papa si so ni data wa twese kandi ugiye gusenga wosengera data wa twese ugasengera n'abandi kuko ariho data wa twese hariho n'abandi batazi data wa twese ariko hano mu muhanda ukwiye kuvugira ijambo ry'Imana hose ukabwira abantu ko ari data wa twese data wa twese uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe iryo jambo ryonyine gusa kuvuga ngo yo nteruro ya data wa twese ikaba ngo izina ryawe ryubanywe iyi ni formula iyi ni ikigwa gikomeye iri ni ijambo rikomeye cyane data wa twese uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe mu isi yose izina ryawe ryubahwe iyo ushaka gukora mu isi no mu ijuru ugikore icyo Imana ikwiye gukora mu isi no mu ijuru gikwiye gukorwa arava ngo ubwami bwawe buze ubwami iyo buje burabwirukana ubundi bwami habe n'umu awureba n'umupagani iyo haje ubwami bw'Imana ubwami bw'isi burahunga njye nigeze ku mupagani narinze kunywa inkono narinze kunywa itabi narinze n'ubu ndabina narinze gutekera iseregeti ubwami bw'Imana buje muri nje ya seregeti ndayita inkono ndayita mu Kristo ndahamagarwa imja mu bundi bwami imva muri ubwo bwami ubwami bwawe buze n'umuzi yo bwaje bwirukana umundi bwami bwo kutizera umwana w'Imana ariko sasa hari ikintu gituma abantu batizera umwana w'Imana bamenyereye Imana ntibayimenye abantu bamenyereye Imana barayimenyera ariko ntibayimenye sasa icigwa cya gatatu kiravuga ngo uduhe ibyo kurya by'uyu munsi ibyo kurya by'uyu munsi ibyo kurya by'uyu munsi ni byiza ariko ukasabira n'abandi batabifite kuko ariho n'abandi badafite icyo barya ariko bavuga ngo data wa twese uri mu ijuru izina rye ryubahwe ubwami bwawe buze ushaka mu isi wikore no mu ijuru uduhe ibiryo by'uyu munsi Imana udusengera ababuze ibiryo babibone usengera abuze icyo bakora Imana ikibakorere ubundi ravuga ngo uduharire imyenda yacu kuko tutabihorera tuyarira abayirimo ngo ni ijambo rigoye cyane ku isi abantu bafite amadeni bari kubabohesha abandi kandi mukito nyako wihame ntakwiye kudangaza amakeredi kuko ikereda ari uzu imuheza ariko ari kwimwaka mukaburana ariko ijambo ry'Imana ravuga ngo uduharire imyenda yacu bavuze utyo mu rusengero abantu bose botaha ufite amadeni wese ndiyo yaheza kandi hari abandi bokwanga kwishura ngo niko bivuga ariko unubona uwo wahaye ntacu yo kwishura uzomureke ijambo rya kane rya gatanu irava ngo uduhari imyenda yacu kuko tuyiharira abayiturimo kuko ubwami bw'Imana kuko ubwami n'icyubahiro n'ubushobozi biri iwawe iteka ryose reka tukubwire irindi jambo bivuga ngo guhunga kuko turi impunzi turi guca impunzi ariko tuzotaha Herode Yosefu yararya Mariya yararyamye nijoro na Yosefu babwirwa ngo nimuhungane umwana nimuhungane
bitabiraje Herode araje barahunga bamara imyaka ibiri mu bunzi Herode amaze gupfa barataha natwe turi impunzi niyo twahunganya abana ariko igende kigera tuzabahungukana tubatane yuko tuba twaragiye mu gihugu uwo twahunze nawe natarwara azogira ikibazo sinyovuga uko azoba ariko azokuba ariko muyangane turabaramukije cyane abakurubuga tubabwira mu gitubandikira Yohana aravuze ngo mwavye bwe n'abagore nta muntu n'umwe ruta Yohana Yohana ari umugabo utadagureba inyuma Yohana ntiyadagahumaguza Yohana ntiyadagareba ibibaye Yohana Imana abwiye ngo andika ibyo ubonye andika nibiriho nibiri ukurikireho niyenyera mbananye mu kuboko haleluya aramubwira ngo nyamara Pawulo ava ngo sinjuriho inshuti sinjuriho ni Kristo uriho muri nje ntimuzamuvuga ko atari wowe uriho ni Kristo uriho muri wowe ibyari ndamuyanje ntatere kwa rigiho muri tukwa ramase ngononke Kristo kandi kubwuwo narahombye mukita akwe guhomba mukita arahomba abatara mu Kristo uzuhomba kamere gombe byisi ugwa byakugeraga inyungu ukinjira mundi mukumbi ukinjira mundi murongo kuko Pawulo Tito yavuze ngo nyamara barindwa n'imbaraga z'Imana bose barinde bagakiza sasa muyangane turi mu gice imperuka ariko igihe ni igihe ntitwobabwira byinshi cyane ariko igihe ni igihe gutaha no gutaha ni udatashe no mu ijuru adutaha muri mu gihugu cyabo cya gakondo ndabaramukije kandi ntijubifurije amahoro iminsi yose amen witeka Imana ishobora byose witeka remye ijuru n'isi ni nyamaswa n'amasoko n'imikumbi n'imsisi harema abantu baremera icyubahiro umuntu n'umunyacyubahiro kuko umuntu aremwe mu shusho y'Imana ijambo ry'Imana ravuga ngo umuntu ni Imana hari asigaye yatoya ngo umuntu abe Imana kuko yamuremye mu shusho yayo turagushima Imana kuko turi mu shusho y'Imana aho turi hose tugenda mu shusho y'Imana aho twishaye aho ibyo tubona ibyo turya ibyo tunywa ibyo twambara ibyo dukoresha abo tuganira nabo abo tubwira ubutumwa nuko nibwo turi mu bwami bw'Imana turagushimiye kuba kudukora ibyo ngibyo mu izina rya Yesu Kristo amen.